Guverineri w'Intara y'Amajyaruguru, the Chief of Defense Staff, the SG NISS, Deputy IGP, Generals, Senior Officers, Nyakubahwa Meya, batumirwa mwese muri hano, baturage ba Gicumbi, by'umwihariko abaturage b'umurenge wa Kanega, bafana, bakunzi ba APR FC, nongeye kubifuriza isabukuru nziza y'imyaka 32 APR FC imaze ishingwa. Mbifurije kandi umunsi mwiza wo kwibohora ku nshuro ya 31. Uyu munsi twahuriye hano ku Murindi, si ku kibuga cy'umupira gusa, ahubwo ni ku butaka budasanzwe aho amateka y'igihugu cyacu yatangiye guhinduka. Uyu munsi twizihizaho kwibohora ku nshuro ya 31, ntitwibuka gusa urugendo rwihariye rw'igihugu cyacu, ahubwo turanibuka imyaka 32 APR FC imaze ishinzwe. Tunashima umurage w'ikirenga wa APR FC, ikipe yabaye ishusho y'impinduka u Rwanda rwanyuzemo mu myaka 32 ishize. Nk'uko umugaba mukuru w'ingabo z'igihugu yabivuze, mu myaka 32 ishize APR yageze kuri byinshi. Mwumvise ibikombe byinshi yatwaye, byaba mu rwego rw'igihugu ndetse no mu rwego rw'akarere. Ngira ngo yatwaye n'igikombe cya CECAFA, ntabwo bari bakigarutseho, ariko nacyo icyo gikombe iragifite. Ikipe ya APR FC muri ibyo byose yatwaye ndetse n'ibyo yahariye abo bahiganwa, yagiye igaragaza ikimenyetso cyo guharanira intsinzi buri gihe, ikinyabupfura n'ishema ry'igihugu cyacu. Ariko ibikombe si byo byonyine bituranga. Ibikorwa bya APR FC mu guteza imbere siporo mu Rwanda, mu guteza imbere umupira w'amaguru birivugira. Uruhare APR FC igira mu ikipe y'igihugu, uruhare igira mu kuzamura impano z'abatoya, uruhare igiye mu guha abakinnyi andi makipe, ntawabishidikanyaho. APR ni ikipe yabyaye impano, ni ikipe ibyara impano, ni ikipe yubaka indangagaciro kandi igaragaza ubunyangamugayo no gukorera hamwe. Ibi byose bikaba bifite imizi mu muco wo kubohora igihugu cyacu. Intego yacu nka APR FC ni ukubaka ikipe y'icyitegererezo mu gihugu, mu karere no ku mugabane wa Afurika. Tukaba rero dufite inshingano zo gutoza, kurera no guteza imbere abakinnyi b'intangarugero bafite imyitwarire n'uburere byiza, bubakiye ku rukundo rw'igihugu n'ishyaka ryo gukora ibidasanzwe, kandi bakabera urubyiruko rw'u Rwanda icyitegererezo.